Nibyo koko, amakuru ni impamo imbere y'amategeko y'u Rwanda. DJ Ira ubu ngubu ni Umunyarwandakazi nyuma yo kurahira. Yes, nk'uko muyumviye rero, nk'uko munabireba, uwitwa DJ Ira muzi nk'umukobwa rwose umaze kugafata hano mu Rwanda ndetse no mu Burundi ndetse no muri East Africa muri rusange. Ubundi inkomoko ye ni Umurundi, ubwo ni Umurundikazi, yavukiye mu gihugu cy'u Burundi, ariko yaje kwipanga akazi mu Rwanda ndetse biranamuhira, aza kwigaragaza nk'umukobwa rwose ufite iterambere umunsi ku munsi. Ngira ngo ubushize niba mubyibuka, yagize atya rwose abwira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aramubwira ati: "Njye ndi Umurundikazi ariko nkunda u Rwanda. Mwagiye mumereza amahirwe atandukanye, mwagiye mumfata nk'umwana w'u Rwanda, ntimwigeze mwita ngo ndi Umurundi ngo mugende munyima ibiraka mubihereze Abanyarwanda kuko njye ndi Umurundi. Oya, mu Rwanda siko bimeze, buri muntu wese afatwa n'undi, kandi igitsina gore cyo rwose mwagihaye agaciro kurusha abandi bose mu bindi bihugu byose tuzi, cyane cyane ko rwose indangagaciro z'Abanyarwanda," ati DJ Ira yivugiye yuko azikunda cyane. Ni ku munsi w'ejo rero aho DJ Ira rwose yagize atya yasabye umukuru w'igihugu ubwenegihugu, aramubwira ati: "Mbaye mbukwemereye, ababishinzwe bazakurebe barebe n'ibisabwa ko byuzuye, hanyuma ubundi icyo wifuje tukigukorere." U Rwanda rumaze rwose kwigaragaza ku ruhando mpuzamahanga mu guhereza agaciro buri muntu wese nk'undi. Ushatse ubwenegihugu rwose ntago bazuyaza, dore akibusaba bahise bamwemerera guhabwa ubwenegihugu. Ubu DJ Ira ni Umunyarwandakazi rwose wujuje ibyangombwa. Abarundi ubushize niba mubyibuka neza, akimara gusaba ubwenegihugu umukuru w'igihugu cyacu His Excellency Paul Kagame, Abarundi batokinze DJ Ira rwose, bamuvuga ibintu byinshi, avuga ati: "Nuko aradusebeje, nakatagize areba n'ibihe u Rwanda n'u Burundi barimo batameranye neza mu bya politiki." Ariko we ibyo ngibyo ntabwo yize abyitaho, yaravuze ati: "Nta gihugu cyandutira u Rwanda," ati: "Ahubwo kuki ntavukiye mu Rwanda? Kuki nari Umunyarwandakazi?" ati: "Nkaba ndi Umurundikazi," ati: "Ariko aho bigeze ubu munyemereye kuba Umunyarwandakazi byaba ari ishema kuri jyewe, byaba ari ishema nk'Umurundikazi muri rusange." Ngayo nguko rwose, murabona rwose yarahiye, yamaze gusinya, yamaze kubona ubwenegihugu bw'Ubunyarwandakazi. Ubu tuvugana DJ Ira nujya umubona ujya uvuga uti: "Munyarwanda, Munyarwandakazi, urakaza neza nyangoma." Mubona ku ibendera rwose agenda abyemeza, avuga ati: "Jyewe right now I'm Rwandan." Yes, ngira ngo rwose nawe urihera ijisho, si ngombwa ko mvuga byinshi cyane. Ngira ngo DJ Ira muramuzi mu kuvanga imiziki hirya no hino agiye acuranga mu bitaramo bitandukanye, ndetse yewe no n'umukuru w'igihugu ubwo yigeze kuza rwose DJ Ira niwe wari urimo ubikurikirana ku bijyanye n'umuziki. Ngaho nguko rero bya DJ Ira, ubu tuvugana tayari ni Umunyarwandakazi ku bwenegihugu. Ese wowe urabibona ute? Ese ni igihe cyiza noneho cya DJ Ira cyo kwigaragaza kurusha uko yari asanzwe yigaragaza? Ese wowe urabibona gute? Igihugu cy'u Rwanda wagiheza amanota angahe? His Excellency wamuhereza amanota angahe? PK cyangwa se Paul Kagame wamuheza amanota angahe? Intore izirusha intambwe, umugaba mukuru w'ikirenga wamuheza amanota angahe? Nyandikira muri comment tumuhereze amanota ku 100, turebe amanota ku 100 ese akwiye angahe. Turahereza ubutegetsi bw'igihugu ku manota 100, turabuhereza amanota angahe? Andika muri comment wowe umbwira amanota wumva twahereza igihugu cy'u Rwanda, cyane cyane by'umwihariko Paul Kagame. Murakoze cyane. My name is Twatsinze. Wawe reka tugaruke.